igihe cyose gutangirana gahunda yo gufata umurongo mu mutwe ni byiza, cyane cyane ukubiyemo inyigisho z'ingenzi tuba turimo twiga. Aha rero nagira ngo murebe uyu murongo ndawandarayininze hano kuri screen, avuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Kwa kuntu umuntu atangira kuvuga ibyo afite mu mutwe aho kuvuga ibyo asoma. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Turayisoma inshuro eshatu, tuze no kwisubiramo tutayireba inshuro eshatu, biritwa ko tuyifashe mu mutwe. Tangira, bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Urumva aka gace k'uyu murongo twaba tukafashe gutyo, tukavuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Hari umuntu utagavuga noneho? Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Bene ushaka kuvuga? Okay, nari mbonye Bene ashyizeho mikoro. Nawe kuko tuzamureba. Umvishe ijwi rivuyeho? Oya, ndimo ndavuga giye. Tutakumvaga. Sorry. Sinzi uko byari bigenze. Nari ngize ngo urashaka ku intervening. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Cyo ni agace ka mbere twafata mu mutwe. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Dufata kandi gace ka kabiri k'uyu murongo kavuga ngo icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Ndimo twawufata wose mu mutwe tuwufatanyije. Yohana wa mbere ibice 3:2. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, icyakora uko tuzasa ntikurerekanwa. Ndimo ndavuga ibyanjye. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Twasubiramo nanone. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, icyakora ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Hanyuma, bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Hari uwagerageza kuwuvuga mu mutwe? Hari umuntu wagerageza?
bakundwa ubu turi abana b'Imana. Okay, ninde? Emile. Emile. Bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Cyakora icyo tuzi neza nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Amen. Tofili nawe arashaka kuvuga mu mutwe aribwo akiza. Ndashaka kuvuga. Okay. Bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntikurerekana. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Tofili yari yaje kare. Nkaba ntamubonye cyangwa nuko asanzwe awuzi. Hari undi ushaka kugerageza? Undi ushaka kugerageza ninde? Turimo turavuga mu mutwe umurongo wanditse muri Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 2 havuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Hari undi wagerageza kuvuga mu mutwe? Tofili aradukanze. Ese nari namubonye. Hari undi wagerageza gufata mu mutwe? Waruvuze? Nari mpari nuko utari wambonye. Hari handitseho iPhone. Sorry. Ndimo ndahita. Byashoboka. Hari undi ushaka kugerageza ngo dusoze dutangire ibindi? So numva ko twese twafashe mu mutwe noneho cyangwa se abatarawufata mushobora kuza kwiherera mugashaka umwanya. Nimwe mu mirongo tumaze iminsi twiga. Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 2 ni ki ko tuwufata no kuvuga rwose biraryoshye. Bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba uko ari. Ikindi kintu cyiza cyo gufata umurongo mu mutwe nuko ijambo ry'Imana uburyo riteye kuko nyine ari umwuka kandi akaba ari n'ubugingo riranatweza. Niko Yesu yabwiye abigishwa muri Yohana 17:17 ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ngo bereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Nandi yababwiye ngo none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ijambo rero riranaduklininga neza, sibyo ko rinatwubaka nyine ariko riranadufasha neza kudushyira ku murongo rikatwuhagira. Amen. So mwese rero muhawe ikaze abari bamaze kuvuga amakuru no kuramukanya. Mwese ndizera ko mwiyumvamo ikaze. Ari Chantal karibu na Vincent de Paul karibu. Watazi Chantal ni madamu wa Vincent. Madamu wa Vincent umva rero akunda kugenda cyane iyo turangije adashyizeho ntuze video ngo tumurebe. Uyu munsi dushaka kuza kumubona. So mwese rero muhawe ikaze na Gama yes umuntu atoshobora kuba yaje twamaze kuganiraho ariko twese turashima Imana mu by'ukuri nta muntu n'umwe muri twebwe ufite ikibazo. Dutangire rero gahunda yacu y'uyu munsi. Mfashanyigisho nari nayisharinze kuri group ariko nayishyize n'aha ngaha nayitanze kugira ngo niba hari umuntu ukeneye kuyirebamo ayirebemo cyangwa ukeneye no kwitunga, cyane ko hari n'igihe biba ngo byiza burya iyo dufashe ibintu tumaze kwiga tukabisubiramo cyangwa se ukagira ukuntu ubyitegura biragufasha kurushaho. Hari umuntu ufite ikibazo ku by'ejo twize cyangwa n'ejo bundi tukaba yumva tutarabisubije? Ko tugiye gutangira topic nshyashya cyo bita rapture of the church cyangwa se kuzamurwa kw'itorero. Rapture of the church turangije
ibijyanye n'urupfu byose kumva by'ingenzi dushobora kumenya ibyo Bibiliya yigisha ku bijyanye n'urupfu rw'umubiri. Dutangira Bible study twahereye ku rupfu rw'umwuka mu Efeso ibice 2 umurongo wa 8 n'uwa 9 murabyibuka, ariko mu bijyanye n'imperuka uri imperuka y'umuntu itangira yapfuye nibwo batangiye ku experiencinga ibihe bya nyuma n'ubuzima bwa nyuma y'iki gihe. Twarabibonyeho rero, niba nta muntu ufite ikibazo ku byo twize ejo n'ejo bundi hashize, ndumva twatangira ibyo uyu munsi n'inyigisho yacu y'uyu munsi. Imana ibahe umugisha cyane kandi ndabashishikariza kwinterveninga aho mubona bikwiriye cyangwa se aho mubona dukeneye kwinterveninga, kubera ko mu by'ukuri tuba dukeneye kungurana no guhugurana no kwigishanya, kubera ko aba ari discussion ntabwo aba ari preaching, ntabwo ari sermon. Numva rero twafata Bibiliya, abafite Bibiliya badufasha hafi tugasoma Tito ibice 2 umurongo wa 13 tugasubiza ikibazo kivuga ngo ni ibihe byiringiro by'umugisha bizere bategereje. Tito ibice 2 umurongo wa 13. Numva ngewe ndimo ndafashwa rwose n'ibi byanditswe turimo turagenda dusoma. Hari umuntu wahabonye Tito ibice 2 umurongo wa 13? hano bahabonye kasoma dusome. Nta kibazo mwanasomera rimwe rega. Dusome. Hari uhabonye? Soma nta kibazo. Komeza. Soma mu izina rya Yesu Ernestine. Ibyo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Amen. Wadusubiriramo? Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Amen. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Hano ufite Icyongereza ngo atubwire, cyangwa Igifaransa cyangwa urundi rurimi. Ni imvugo izwi cyane. Hari ufite Bibiliya y'Igifaransa cyangwa Icyongereza? Bibiri. Ndayifite Igifaransa. Yego. Haravuga ngo mu Gifaransa, en attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Wasubiramo ngo en attendant quoi? En attendant la bienheureuse espérance et la manifestation de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Ijambo blessed hope mu Gifaransa baryita ngo iki? Ntabwo sinakora Igifaransa cyane ntacyumva neza. Blessed hope babyivuga ngo iki? Kuba hari ikintu nyine abizera dutegereje. Cyo nyine akunda kukisa ngo ni blessed hope. Ni bienheureuse espérance. Okay. So, dutegereje bienheureuse espérance. Bienheureuse espérance. Looking forward for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. So, none turabaza ikibazo hano barabaza ngo ni ibihe byiringiro by'umugisha abizera Kristo bategereje dukurikije Tito ibice 2:13. Numva hari gisa naho kiri obvious. Abantu mwadusubiriza?
kuzaboneka k'umukiza. Kuzaboneka k'umukiza. Mu by'ukuri kuboneka k'umukiza ni ibyiringiro by'umugisha abizera Yesu Kristo bategereje kandi bakomeza kubitegerezanya aya matsiko. Niyo mpamvu biri common mu bizera, sinzi niba no mu Kinyarwanda tubigira, ariko ikintu blessed hope abenshi ku isi hose barabizi ko bishatse kuvuga umunsi nyine wo kuzaboneka k'umwami Yesu. Ntago ari ukuzagaruka k'umwami Yesu. Icyo nashatse kuvuga, musome neza ibyanditswe, ni ukuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo. Bienheureuse manifestation. Hari igihe Yesu Kristo nyine ubwo azaboneka noneho aje gutwara itorero. Kuzaboneka k'ubwiza bw'umwami Yesu. Icyo niyo byiringiro dufite twese, ndumva nta kindi twongeraho, kuko ni ibyiringiro bizera bose bafite ko dutegereje ko umwami Yesu azaza. Kandi mu byakozwe n'intumwa, umwuka wera, Yesu amaze kuzamurwa, abigisha bakomeje kurangamira mu bicu, marayika arababwira ngo uwo Yesu mubonye uko agiye niko azagaruka. Umunsi wo kugaruka kuko rero niwo twita ko umunsi w'ibyiringiro by'umugisha, blessed hope, cyangwa se numvisha bavuga mu gifaransa ngo ni bienheureuse espérance. Niki twiga ku kuzamurwa kw'itorero? Tugiye kujya noneho ku bijyanye no kuzamurwa kw'itorero. Byanyabyo Abatesalonike ba mbere ibice n'umurongo wa 15 kugeza kwa 17. Wenda n'undi ufite Bibiliya dusomera Abakorinto ba mbere ibice 15 kuva ku murongo wa 51 kugeza kwa 54. Niki imirongo itwigisha ku bijyanye no kuzamurwa kw'itorero muri ibi byanditswe, cyangwa se gutwarwa kw'itorero? Sinzi no mu Cyongereza naho nahasoma. What do we learn about the rapture of the church in the following scriptures? Mushobora no kuba mwarabonye filime nyinshi bakina kuri ibi bintu za Left Behind n'ibindi, nibijyanye na rapture, kuzamurwa cyangwa se gutwarwa kw'itorero. Twumve rero, sinzi umuntu ugiye kudusomera Abatesalonike ba mbere ibice n'umurongo wa 15 kugeza kwa 17. Ndadusomera Abakorinto ba mbere umurongo wa 51 kugeza kwa 54. Iriya yahabonye. Usome. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye Urimo gusoma ni he? Sorry. Ni mu Batesalonike. Abatesalonike ba mbere ibice 4:15. Okay. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga. Hera ku murongo wa 15, uhereye ku wa 16. 15. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami, tutazabanziriza na hato abasinziriye. Komeza ugeze ku 15 gusa. Kuri 17. 16. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. 17. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Amen. So duhere kuri uwo murongo wenda bariho dutangaho ibitekerezo. Ni iki twiga ku bijyanye no kuzamurwa kw'itorero, uko bizagenda nuko bizaba dukurikije uwo murongo tumaze gusoma uri mu Batesalonike ba mbere ibice n'umurongo wa 15 kugeza kwa 17. Twahasomye twumvishije inkuru y'ukuntu bizagenda Pawulo yabyandikiye Abatesalonike. Iyo tubisomyemo harimo ibintu byinshi wenda dushobora kuba twigamo bijyanye n'uburyo rapture izaba nuko bizagenda. Sinzi niba hari umuntu watubwira. Yes, Ernestine? Nogama? Okay. Murakoze. Icya mbere nuko
batubwiye nka principe baje kutubwira ko abakiriho batazabanziriza abasinziriye. Hanyuma ikizakorwa ni uko hazavuzwa cyangwa hazarangurura ijwi ry'impanda, abapfuye babanze gukanguka, hanyuma natwe abazaba bakiriho duhindurwe tuzamurwe ku gusanganira umwami wacu. Koze cyane. So twakurikiranya izo events dukurikije uko Bibiliya izivuga nuko bizagenda, dukurikije order yuko Bibiliya ibitubwira. Agama nibyo yagerageje kutubwira. Sinzi niba hari umuntu ushobora kubidukorera. Cyambere ni ikihe, ni iki kizakurikira, ni iki kizakurikira, cyangwa se uko Bibiliya bivuga byanditse. Yes, Chantal? Ikintu cya mbere ndi kubona kizabanza kubaho ni uko Kristo azabanza kuvuza impanda hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye. Kristo azabanza kuvuza impanda cyangwa azabanza kumanuka ava mu ijuru? Azabanza kuza, noneho avuza impanda n'ijwi rya marayika ukomeye ry'impanda y'Imana. Ikindi kizakurikiraho ni uko abapfiriye muri we, muri Kristo, ari bo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho duhere ko tujyanwe nabo. Tuzagenda gute? Tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Yesu ntabwo azagera ku butaka, sibyo? Niba nkurikije uko tubisoma aha ngaha. So ndumva rero hari undi ushaka kugira icyo yongeraho? Uko Chantal akurikiranyije izo venoma nanjye niko nzibona. Cyambere ni uko Yesu azaza, nyuma yarangiza akavuza impanda mu ijwi riranguruye. Icyo ni action number 2. Action number 3 ni ijwi rya marayika ukomeye uzavuza impanda y'Imana. Action number 4 nako abapfiriye muri Kristo bazabanza bazuke. Cya gatanu abazaba bakiriho, Pawulo yarivugaga nawe na twabazaba bakiriho ni Kristo yaza koko muri iyi minsi tugihari, duhere ko tujyanwe nabo. Iri jambo bita kujyanwa nabo rero mu cyongereza bavuga ngo and we who are alive and remain shall be caught up together. To catch up niho iri jambo mu cyongereza bavuga rapture, naho byaviriye. Ubundi ijambo rapture nuko babikoresha muri teoloji ariko ubundi ntaho riri muri Bibiliya, ariko nicyo kintu bashaka kuvuga, kubera ko iyo tuzatwarwa mu bicu ni uburyo nta esikariye bazazana, ntaki, tuzatwarwa nyine, tuzatwarwa. Ubu bikota ntabwo ari ukuvuga ngo tuzazamuka mu bicu ngo bazashyiraho kaburimbo y'ikirere, tuzazamuka. Ikindi bavugamo aha ngaha tuzamurwe mu bicu ni uko Yesu tuzahurira mu kirere. Ibyo nabyo biri siko, ntabwo azaza aho dutuye ngo kandagire hasi, tuzahurira mu kirere. Mu cyongereza bavuze ngo ni in the air, to meet the Lord in the air. Tuzazamurwa mu kirere. Ikirere bavuze we shall be caught up with them in the clouds, mu bicu. So bize geography barabizi ko habamo za atmosphere, hari ibintu bya spheres byinshi. Ikirere cyo hejuru ariko icyo tubona ni mu bicu, ntabwo baprecisinga ngo batubwire ni muri hemisphere, ni muri atmosphere, ni mu biki, ariko ni mu bicu.
niho tuzahurira n'abantu bapfuye. Ubwo nibazuka bavuye mu mva bageze mu kirere, natwe tuzahita duhurirayo nabo, hanyuma dusanganira umwami mu kirere, in the air. Icya nyuma ni uko uhereye icyo gihe ntituzongera gutandukanywa n'umwami Yesu, tuzabana n'umwami iteka ryose. Uhereye icyo gihe nta na rimwe uwizera Yesu uzongera gutandukana n'umwami Yesu, dukurikije uko dusoma uyu murongo. Sinzi niba tubyemeranya gutyo, tugakomeza noneho tugasoma undi murongo nanone uri kuri iyi nteruro, kuri iki kintu, niba nta kibazo cyangwa igitekerezo. Nanone undi yadusomera, twari dusomye umurongo umwe, Abakorinto ba mbere ibice 15, tuhera ku murongo wa 51 kugeza ku wa 54. Abakorinto ba mbere ibice 15, duhere ku murongo wa 51 kadusome. Yego. Dore mbabonera ibanga, tuzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga kuko abapfuye bazurwe, ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Kuko umubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Amen. Wakongera ukadusubiriramo niba ntacyo bigutwaye, ngo tubyumve neza nabyo tuze kubikurikiranya. Dore mbamenyere ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko abapfuye bazurwe, ubutazongera kubora, natwe duhindurwe. Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Amen. Amen. So murakoze cyane. Two noneho gerageza kudukurikiranyiriza evenement uko zizagenda nanone dukurikije uyu murongo, turebe ko bihura n'uriya koko twasomye, kuko ni inyandiko zombi zandikiwe n'umuntu umwe, zanditswe na Pawulo, ariko azandikira abantu batandukanye no mu bihe bitandukanye. Umwe rwandikira Abikorinto, urundi rwandikira Abatesaloniki. Ikintu gishaka cyane atagiriraho hano kutubwira ni uko ibyo bintu ari ibanga. N'impamvu avuze iri banga, ni impamvu z'ibyo yabanje kuvuga hejuru z'abantu bajya impaka ku bijyanye no kuzuka. Niba mwibuka ibyo ejo twasomye no kwa gatandatu, none ageze kuri uyu murongo aba ati reka noneho mbanumere n'ibanga, n'uvuga ngo noneho reka nababwire n'ukuntu details z'ukuntu noneho bizanagenda. So noneho twagerageza naho kubikurikiranya dukurikije ibyo ngibyo dusomye. Ninde wadufasha? Ninde wadufasha gukurikiranya events dukurikije uyu murongo? Ntabwo ari exercise ikomeye nka kuri Chantal yabigenjeje. Yes Gama. Gama ushobora kuraho mikoro ukavuga. Gama nari mbonye azamuye ikiganza, nangize ngo agiye kutubwira. Abandi? Ni uyu murongo wonyine, Abakorinto ba mbere ibice 15 kumuva ku murongo 51 kugeza kuri 54. Hari igikorwa kizaba uko ibikorwa bizakurikirana nk'uko tubisoma mwanga. Tudatinze. Ntomboze?
Yes, Theo. Okay. Nkurikije muri ibi bice 15 dore kuri 51 Yakobo abwira nako Paulo abwira aba Bakorinto icyo uko mbona bikurikiranyije nuko yavuze ko tuzasinzira twese ahubwo abapfuye bazazuka. Donc bazazuka nibamara kuzuka twebwe duhindurwa. Ariko mu kuzuka umubiri ubo ruzambikwa kutabura nuko bo nibamara kuzuka bagahinduka no natwe tuzahinduka. Kuko uhereye kuri uyu murongo wa 51 yarakivuga ngo kubabwira uko bizagenda, ariko hano ku murongo wa 52 wenda utaragera aho ngaho ubwo icya mbere cyo kudasinzira hariya ni ugupfa. Ntabwo twaba ariho tuzabanza gupfa. Yes, fine. Nako clarification gusa ndacyaka. Ari cyo yashaka kuvuga ku murongo wa mbere na wa 51 yashaka kwerekana yuko abazaba bakiriho bo ntago bazapfa, ahubwo igihe abapfuye bazaba bazuka ko ari bo bazabanza, abariho bo bazahindurwa mu kanya gato nkako guhuza. So mu guhinduka ku murongo uyu wa 54 guhera ku murongo wa 53 wa 54 abavuga ibyo kwambika umubiri mushya, umubiri ubora ukambikwa kutabora, umubiri upfa ukambikwa kudapfa. So icyo mbonamo hano muri iyi mirongo 51 na 2 na 3 na 4 navugamo nk'ibintu bitatu. Icya mbere ni ukuzuka kw'abapfuye, icya kabiri ni ukudapfa kw'abasanzwe bariho, icya gatatu ni ukwambika umubiri mushya udapfa utabora w'abazaba bazutse, no guhinduka kw'imibiri mishyashya y'abazaba bariho nabo bakambikwa itabora kandi idapfa. Ndumva ari icyo nabivuga. Ikindi komeza ariko mu 52 baravugamo ibindi uko wari ukomeje kubitondekanya hari 52 ibi ngibi byose. Okay, reka subira inyuma gatoya. Ku murongo wa 52 baratwereka ko impanda izavuga. Azabanza kuvuga ko impanda. Yes. Impanda nimara kuvuga abapfuye bazurwa, natwe duhindura, hanyuma abakiriho bahindura. Exactly. Yes, abakiriho bahindura. Okay. Yes. No, ari byo bintu bitatu. Nakuze cyane. Kuvuga ko abapfuye no guhinduka ko abazaba bakiriho bizaba ari uko impanda yavuze. Yego. Azabanza impanda. Yego. Arakoze Tofili. Impamvu nari mvuze nuko impanda urabona ko Paulo arimo kubitsindagira. Yanditse kuri 52 ngo ubwo impanda izavuga. Asubiramo ngo impanda izavuga koko. Nkuvuga ngo impanda izavuga nyine. Impanda izavuga koko. Hazavuga impanda. Impanda ivuge abapfuye bazurwe ubutazongera kubora. Natwe duhindurwe, aricyo ejo twabonye kijyanye na glorification cyangwa se transfiguration. Ari nako gakiza twabonye kari muri mu Baroma ejo twasomye. Abaye ngo dutegereje guhindurwa abana b'Imana ariko gucungurwa kw'imibiri yacu. Kuko ukuba abana b'Imana dufite nuko mu buryo bw'umwuka, ariko mu buryo bw'umubiri ntago bigaragara. Ariko uwo munsi n'imibiri yacu nayo izaba ari imibiri y'umwuka ivuka kuri mwami Yesu, koko ikomoka ku mwami Yesu, ari imibiri nyine y'ijuru idafite ikipfana n'ibyo mu isi. Ako rero nakandi gakiza kubera ko tunihira muri iyi Paulo yabyise ngo ni ingobyi, tunihira muri iri hema, tunihira muri uyu mubiri wacu, utumva ibintu bijyanye no gukiranyuka na hatoya, duhora turwana nawe. Ariko igihe kizagera noneho twambika umubiri nawe ukiranuka ku bwawo bitabasabye kuwufurusa. So icyo gihe rero niko gakiza kandi abizera dutegereje. Ni n'ubu buryo rero mu by'ukuri rapture cyangwa se kuzamurwa kw'itorero kuzagenda. Turakomeza kubireba nanone. Umuntu wadusomeraga yakongera akadusomera Matayo 24 ku murongo 36 kugeza ku murongo 44. Turigamo ibijyanye n'igihe itorero rizazamurirwa ndetse nuko bizagenda nanone.
ibi byo ni Yesu wabyivugiye. Kadusome ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi umwuzure, kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare, babiri bazaba basya ku rusyo, umwe azajyanwa undi asigare. Nuko mube maso, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho. Ariko ibi mubimenye, iyaba nyir'urugo yari amenye igicuku umujura azaziramo, yabaye maso, ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ari cyo umwana w'umuntu azaziramo. Wakoze Gama, wakongera ukadusubiriramo niba yigeze kugira ngo dusubiremo dusa n'abamedita n'abatekereza kuri iri jambo. Reka dusubiremo. Ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Icyo gihe abagabo babiri bazaba bari mu murima, umwe azajyanwa undi asigare, abagore babiri bazaba basya ku rusyo, umwe azajyanwa undi asigare. Nuko mube maso, kuko munsi umwami wanyu azazaho. Ariko ibi mubimenye, iyaba nyir'urugo yari amenye igicuku umujura azaziramo, yabaye maso, ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza ari cyo umwana w'umuntu azaziramo. Amen. Wakoze cyane Gama. Hano mwe batubaza ngo dukurikije ibyanditswe, ese birashoboka kumenya igihe Yesu azazira? Mu by'ukuri birashoboka ko twamenya ngo koko azaza mu 2000 cyangwa azaza mu gihe kinini? Icya kabiri kibazwaho, nanone wenda n'ikindi twaba twigira kuri uyu murongo usibye icyo kijyanye n'igihe. Ushobora gushyiraho mikoro ukatubwira. Muracyarimo gusoma? Okay, Yesu Vincent. Murakoze. Nkurikije icyanditswe dusomye muri Matayo, mu bigaragara byo iki gihe ntabwo twakimenya. Yesu yababwiye ko uretse Imana Data, n'abamarayika ndetse n'umwana icyo gihe ntibakizi. Umva rero ngendeye ku byanditswe twasomye, icyo gihe tutabasha kukimenya twe nk'abantu. Murakoze. Murakoze cyane Vincent. Hari undi atubwira igihe icyo twigira muri uyu murongo? Ushaka kuvuga yakuraho mikrofone, ukanda ahantu handitse unmute your microphone, ahanditse mute.
ni ukanda kuri unmute noneho ukatubwira. Ikindi nakongeraho ni uko icyo gihe kizatungurana, so nk'uko utapresiza ngo ni umwaka uyu cyangwa n'iki n'iki, ni uko iki gihe kizanatungurana, niko Yesu yabivuze avuga ngo yaba nyir'urugo yari azi igihe umujura azazira ntiyakabyemeye ko amupfumurira inzu. So ikindi yatanze nuko yavuze ko mu gihe cya Nowa abarinze binjira mu nkuge abandi bataramenya ko umuzura ugiye kuza. So ikigaragara muri uyu murongo rero ntabwo tuzi umunsi n'igihe, ariko uwo munsi ikigaragara nuko menya nta n'uza gucommunicating abantu ko ugiye kugera, ahubwo uzabatunga. Ndumva ari icyo nakongeraho kuri uyu maze gusoma. Murakoze cyane. Kuko arangiza avuga ngo nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo gihe umwana w'umuntu azaziramo. Murakoze cyane Theo, wenda ugihari nakubaza, ese hari nta kavuyo ubona kazavuka umwami Yesu azakorera ibi bintu? Niba yavuze ngo abantu babiri bazaba bari kumwe, umwe agenda undi asigara, abantu babiri bazaba basya, umwe agenda undi asigare, undi ari mu murima undi agenda undi asigare. Tekereza inzego zose z'ubuzima bwacu. Ntabwo nabyita akavuyo, ahubwo nabyita gutungurwa. Kandi kubera ibizaba biri gukorwa buri muntu wese bizaba biri kumutungura, ntabwo nibaza ko hari uzaba ufite umwanya wo gukora ku kavuyo, ahubwo buri muntu wese azaba agenda atungurwa ayoberwa icyo gukora. Of course nyuma yo kwiranda konta yuko hari abantu bagiye, nibaza ko akavuyo ko kwibaza icyo gukora n'iki katazabura mu mitwe y'abantu, ariko mu gihe nyir'icyo cyo kugenda umwe agenda undi agenda, none uratekereza iki? azaba ari umwanya wo gutungurana w'akavuyo utazaraboneka. Uratekereza iki ku mushoferi wa Volcano uzaba arimo gusohora kwa Steri muri gare, yaba akigera muri kaburimbo arimo arareba ko nta modoka ariza, akabura hamwe n'abagenzi bake abandi bagasigaramo? Akavuyo kazaba uko mbitekereza, nibaza ko kazaba nyuma yo kureyariza ko hari abantu bagiye bo bakaba basigaye, ariko igihe cyo kuba muvinga umwe agenda undi agenda ntabwo nibaza ko buri muntu wese azaba ari ati n'ibiki biri kuba cyangwa habaye iki. Ariko nyuma yo kureyariza ikibaye cyangwa yo kubazanya hagati y'abantu ikiri kuba, nibaza ko katazava. Nibaza nk'imodoka iri kugenda shoferi akaba ari ugenda, yayo ni accident, abandi bagasigara mu modoka, cyangwa indege pilote akagenda. Nyuma yo kwibaza ati shoferi agiye hehe ko tumubuze, undi ati twari twicaranye nanjye ndamubuze. Muri movement, kuba umuntu aba moving agenda, buri muntu wese azagwa mu kantu ko kwibaza uko bigenze, ariko nyuma yo kubona ko abantu bagiye, nibaza ko akavuyo katazabura. Ko kubazanya dukora iki, tubigenze gute, habaye iki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Celestin, ndatekereza ko Celestin nawe byumva ko nk'abantu bazaba baburana imanza ari nk'umwavoka w'uruhande rumwe akagenda undi agasigara atunganiwe, umucamanza azabaza niba urubanza barusubika cyangwa niba yemera gukomeza kuburana atunganiwe. Yes, Ernest? Urakoze cyane. Yewe yavugaga ko akavuyo kazabaho ariko wumva atabishimangira cyane, avuga ati urebye ntikazabura, ariko akavuyo ko kazaba kandi kazaba kanakomeye cyane, kuko igihe pilote azagenda indege iri mu kirere, urumva izo ndege zose zaba zifite abapilote b'abakristo bakijijwe, hazaba agisida nta n'umuntu n'umwe uzarokoka. Urumva icyo gihe ku isi yose hazaba agisida zikomeye, abantu bazibaza, umuntu azajya agenda ajye kureba pasiteri wamwigishije barwana, avuga ati warambeshye. Ibintu byinshi hazaba akavuyo gakomeye cyane ku buryo isi izagira umuvurungano.
rero numva nashimangira ko hazaba akavuyo gakomeye cyane ku isi n'umuvurungano bitewe n'ibintu byinshi dushobora gutekereza uyu munsi dushobora kuba tutanabitekereza, kuko abantu benshi bazarwana n'abanyamadini babo abayoboye bati kuki mwatubeshye, noneho abantu batangire gushaka uburyo basoma ijambo ry'Imana. Hariho n'abandi bavuga ko bizaba bigoye no gusoma ijambo ry'Imana no kurisesengura, kuko umwuka w'Imana wadusoma no kumva ijambo ry'Imana no gutuma turyoherwa n'ijambo ry'Imana ntabwo azaba akiri mu isi. Abantu bavuga ko bazafata igitabo basoma Bibiliya ukayireba ugasoma ugasanga ari nk'imva, abantu bagata umutwe ku rugero rwo hejuru. Muri make nicyo nashaka kongeraho. mfiteho ikibazo nkurikije ibintu Ernest avuze. Bibiliya ivuga ko ahangaha Yesu navuze Imana naho twasomye mu Tesalonike abapfuye bazahindurwa, abapfuye bazazuka umubiri wabo ubura ukambika kudapfa no kutabura, hanyuma bazaba ariho nabo bagahinduka. Ese muri uwo mwanya hari abantu bari mu mubiri bazaba babasha gupfa? Urugero nk'uko niba imodoka iri kugenda uyitwaye agahita agenda, iyo ndege wenda izata kontorore igwe abantu barimo bapfa, cyangwa hari ukuntu bizaba bimeze ku buryo abo bantu wenda hari kontorore bazahabwa bakagira, kubera ko komeza nibaza sinzi niba ahangaha Bibiliya iri kutubwira hejuru y'abizera, itubwira ko abapfuye bizeye abo bazazuka bahindurwa, abariho bageze nabo bahindurwa, ariko abazaba batarizeye barapfuye bo twibaza ko bazaguma mu bituro, ariko abazaba bariho bo batari buhindurwe kuko batizeye, wenda bari mu mirimo nk'uko iyo modoka irimo iragenda cyangwa iyo ndege iri kugenda cyangwa ubwato buri kugenda, ese hari intuzi ishobora ku buryo indege igwa bagapfa cyangwa bakagira, cyangwa hari indi control izaba iriho? Bazapfa kuko Bibiliya ntabwo yigeze itubwira ko rupfu, kuko bundi rupfu niho utuma abantu bapfa. Rupfu hari igihe kizagira igihe nawe akabohwa ntaba agifite rwa rubori rw'urupfu, ariko mu gihe azaba agikora ntabwo batubwiye ko hazabaho kuzamuka, ariko nta Bibiliya ivuga kuri rupfu, kuko rupfu nawe afite igihe cye azacirwaho iteka. So mu gihe azaba ataracirwaho iteka abantu bazakomeza gupfa rwose, bazapfa, ariko nibapfa bazaguma hahandi, bo ntabwo bazagira amahirwe yo kuzuka, kuko uyu ni umuzuko uzaba ureba abana b'Imana abizeye Kristo, nibo abazahindurwa bazaba bakiriho n'abazaba bari kuzimu. Bazaba bari kuzimu bo nibo bazabanza kuzuka nk'uko Bibiliya yatubwiye, noneho abandi bakiri ku isi bahindurwa, ariko rupfu we azaba agihari kandi agikora. tugaruke muri limite z'ibyanditswe turimo twiga uyu munsi kugira ngo tutagira gama, ariko hari icyo yarasabye ijambo kuko haracyari byinshi. Akoze nashaka kugaruka ku byo Ernest na Theophile bari bavuzeho, n'ikibazo warubajije uvuga akavuyo n'ikazaba, ariko none ngende ndashaka kotinga reference yo ku 38 aho bavuga yuko bizamera nk'uko mu minsi ya Nowa byari bimeze. So mbere yuko twimagina cyatekerezo bakavuyo kazabaho n'ibizaba byose, iminsi ya Nowa byari bimeze biti. So icyo nshaka kuvuga ni iki, nuko ntekereza ko ugiye cyo guraho ku itorero hari promesse, hari iby'Imana agiye yivugira byinshi ko nta kizakora itabanje kutuburira. So ku bihe bya Nowa yaramutegura ngo nabaze nkugire idirishya rimara igihe ryifungura. So nshaka kuvuga yuko rero amugana nubwo bivuga ko bizaba nk'akanya ko guhumbya, ariko hari kugeza ko ari process nk'uko byageze mu gihe cya Nowa. Abantu bazategurwa, abantu b'Imana bazategurwa, ahubwo abatizera bazabisuzugura, bazabibona nk'aho ari ibintu bidafite agaciro. Babireke
noneho muri kuba kwitegura kwacu igihe cyo kwifunga kuri ariko iyo process yose kugira ngo abantu bamenye bitegure kuza k'umwami wacu kugeza ko hazaba hari imburo cyangwa hari warning, ntegeza ko hazaba hari information abantu bizera bazamenya icyo bazamenya ni umunsi n'isaha, ariko iyo process yose ntegeza ko kavuye katazaba, ariko bitekereza nkurikije uko biri tubwira mu minsi ya Nowa byagenze, nange mu minsi ya nyuma ibyo twimagina indege zizagwa, amazi azabaho, ibindi ntegeza ko bitazabaho, ahubwo hazabaho yuko itorero rizazamurwa ariko ryateguwe ko iyi ni itorero rizazamurwa ntabwo ari abatizera igihe cyabwo kizagera. So ntegeza ko turi prepare n'iryari bizagenda biti. N'ubu aricyo nakongeraho. Nshaka kuvuga yuko kubera ko itorero rizategurwa rikabimenya rizaba ryahuriye mu rusengero cyangwa ko atwaye imodoka, hari uzaba asya nk'uko bivuze, hari uzaba ahinga se. Hari uburyo ntekereza ko uburyo bwose Imana ivugana n'umuntu ku giti cye, ahubwo Imana avugana natwe buri wese mu nzira no mu buryo bwe. Rero ntabwo navuga ngo abantu bazaba bicaye bategereje nk'uko byakozwe bari bameze bicaye mu cyumba cyo hejuru, ariko hari uburyo mu buryo bw'Imana izabigenza itegura abo bantu bayigeresha bazi babatungurwe n'uwo mwanya wa mwanya uzabaho instantly, ariko ntabwo ntekereza ko abantu bazaba bari mu ukavuye ko uzamugane kasabaho, ntabwo ariko mbitekerezaho, ariko njye nibashingira ku byo ijambo ry'Imana ku bihe bya bitubwira cyangwa bakotinga iyi reference. Okay, kadukomeze ibindi byanditswe nanone. Murakoze cyane for your contributions. Ikindi kibazo kiri ku Batesalonike ibice 5 umurongo wa 1 kugeza kwa 10 kibaza ngo niki abizera basabwa mu gihe bategereje kugaruka k'umwami Yesu cyangwa se kuzamurwa kw'itorero. Ngo dusome Batesalonike 2 ibice 5 umurongo wa 1 kugeza kwa 10. Reka tuhasome Abatesalonike 2 ibice 5 umurongo wa 1 kugeza kwa 10. Aravuga ngo ariko bene data iby'ibihe n'iminsi nimugomba kubyandikirwa, kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro, ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Ariko mwebweho bene data ni muri mu mwijima nk'uko uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa, ntituri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso twirinde ibisindisha, kuko abasinzira basinzira nijoro n'abasinda bagasinda nijoro. Ariko twebweho ubwo turi ab'amanywa twirinde ibisindisha, twambaye kwizera n'urukundo nk'icyuma gikingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero, kuko Imana itatugeneye umujinya, ahubwo yatugeneye guheshwa agakiza n'umwami wacu Yesu Kristo. N'umwami wacu Yesu Kristo wadupfiriye kugira ngo nituba turi maso cyangwa nituba dusinziriye tuzabaneho nawe. Amen. Nuko muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora. Amen. Imana iguhe umugisha. Ikibazo cyabazaga ngo n'icyo abizera basabwa mu gihe bategereje kugaruka k'umwami Yesu. Ni ukuba maso. Hari ikindi umuntu ushaka kuvuga cyangwa kongeraho? Ikindi tubonaho hano ni uko Neto yarashatse kuvuga. Nari mbonye ko iyo mikoro narize ngo ushaka kuvuga. Turakurikiye gusa. Akoze hanyuma hano aravuga kuba maso gute? Kuba maso gute?
icya mbere mbonyeho wenda nashaka kongera kubanza kuvuga ndanavuga icyo ntekereza kuri icyo Gama abajije. Icya mbere ni uko mu by'ukuri yasubiyemo ko ubwanyu muzi neza, aravuga nk'aho tubizi ko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro, kumwe bimwe Yesu yavuze. Ubwo bazavuga bati ni amahoro nta kibi, Yesu igihe bamuvugiye se azaza ryari? Igihe bahereye babivuga iyo ni indirimbo, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Impamvu yavuze ngo ni ukurimbura ni uko igihe cy'ubuntu n'imbabazi kizaba gisoje. Ubu uyu munsi umuntu arizera Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, akizeza umutima we ko Imana yamuzuye, akatuza akanwa ke ko Yesu ari umwami, akaba arakijijwe. Ibyo ngibyo ntibyatangiye mbere, byatangiye kuva ku munsi wa Pentecote. Habaye igihe cy'itorero, aricyo gihe cya grace, cy'ubuntu n'imbabazi. Kizasozanya n'icyo gihe, kizasozanya n'icyo gihe. Niho uzumva ngo uwezwa akomeze yezwe, kiranirwa akomeze kiranirwa. It's finished. Byose biranangiye. Icyo gihe rero nuko nguko bizagenda. Cyanyuma ikindi bavuze kijyanye mwebwe ariko ntago muri mu mwijima. Arimo aradescribinga abizera ko batari mu mwijima ngo uwo munsi batungure nk'umujura. Ni ukuvuga ngo asange byari bibereye mu bindi bintu, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa. Ngo turabihuza no gusinzira. Abana b'umucyo ni abana babyawe n'umucyo, ni abana bamurikiwe n'umucyo, ni abana nyine bagenda mu mucyo. Ntiturabe ijoro cyangwa ab'umwijima. Murabizi ko ibijyanye n'ijoro n'umwijima bifite icyo bisobanura. Yadukuye mu mugambi bw'umwijima akatuzana mu mugambi bw'umucyo we. So ntabwo twufata n'ijambo umwijima nk'uko risobanuye literally, nk'uko ari nijoro. So nuko rero twe gusinzira. Rero nicyo Gama yabaje ngo kuba maso no kugira bite ni iki nyine yavuze, yabisobanuye mbese kuba maso cyari cyo ni ukudasinzira. Kudasinzira ahubwo tukaba maso. Kuba maso ni ijambo batranslatinze mu zindi bavuga ngo be sober. Be sober minded. Sinzi na twasoma mu cyongereza niba umuntu afite cyangwa se mu gifaransa. Ntabwo bavuga ngo tube maso ngo dukanure. Ntabwo bavuga ko amaso yacu ari open, ahubwo bavuga ngo be sober minded. Be sober minded. Mube mu mitwe yanyu muri tayari, mutasinze. Ntabwo bavuga gusinda byo kuvuga ngo no gusinda inzoga as such, ariko umuntu uri sober ni umuntu uri muri eta de conscience, azi ibyo akora, azi ibyo arimo, ubwenge bwe buri tayari. Sinzi ukuntu nasobanura iryo jambo, ariko sinzi ahantu nabisoma. Murongo wa 10 mu cyongereza hano haravuga ngo who died for us that whether we wake or sleep we should live together with him. Okay, murongo wa 8 but let us who are of the day be sober. Murongo wa 8 ariko twebwe turabanywa twirinde ibisindisha. Be sober, putting on the breastplate of faith and love as a helmet, the hope of salvation n'ibindi. So icyo twavuga kuba maso ni ukwirinda ibintu biduhugeza bikadusinziriza. Ibyo bintu biduhugeza ni ibindi bintu byose bitwokipayinga bikatwibagiza kwita kuri ibi ngibi Bibiliya irimo utubwira bijyanye n'iby'umwami Yesu, bikatwibagiza ibindi bintu bituma dushobora kuba turimo turakora uyu munsi ku buryo umunsi twazumvaho impanda twazishima, ahubwo aho twazanyumva aho kwishima tukavuga ngo yewe ngo disi sinakoze ibi, tukaba dufite ikimwaro cy'uko inshingano Yesu yadusigiye asanze tutarazirangije, tutarazikoze, tukabebera, tukagira isoni nyine, tukamusangana ariko tudafite fierté, tudafite ngo urakoze mwami Yesu kuza, ngo narwanye intambara nziza, nasoje urugendo. Ibyo bintu rero ushobora kuba abantu bahuze, ushobora guhugira mu kazi, ushobora guhugira muri politiki, ushobora guhugira muri match, ushobora guhugira mu byaha, ushobora guhugira mu bintu byinshi bitandukanye. Anything that takes you or that robs you that intimate time with the Lord. Ntekereza ko icyo kintu cyo kigushyize muri position yo gusinzira when you are not awake, utari maso. So nicyo nje ntekereza, niko mbyumva. Sinzi icyo abandi bitekerezaho nabo bavuga. Icyo numva twizemo nuko icyo navugaho none
niyo nakomeza komeza ntacyo. njye ndimo kubona ahangaha ubwo harimo umucyo mwinshi cyane bino jambo. Amagambo ya mbere twasomye yavuga ko umunsi w'umwami Imana uzadutungura, ariko ahangaha Pawulo yandika yavuze yuko tutaraba umwijima, ntabwo turaba umwijima ngo uyu munsi udutungure, ntabwo uwo munsi uzadutungura nk'umujura kubera ko turi abana b'umucyo. Indi reference ubwo nagira ngo wenda tujye muri ibintu biri practical. Hano bavugaga yuko ngo ibise bitunguka, ibise bitaza tikitaka gutya ngo uhite ubona ako kanya bitangira. Abadamu bacu barabizi n'abagize amahirwe yo kugira ngo babyare cyabaye n'abadamu bazi uburyo ibise bigenda. Hari amasayini, hari sayini ziza ukabona ko ibise bigiye kuza kandi bigafata process. So rero Pawulo abivuga ahangaha bivuze neza, yavuze yuko ntabwo turaba kugira ngo umunsi utungure kumujuraza. Bivuze ngo hari tuzabona ibimenyetso, hari ibihe tuzabamo tumenye ko umwami aje, twitegure. Ari nabyo hasi yavuze ko tugomba kuba sober minded cyangwa tugomba kuba turi maso tudasinziriye. Rero ubwo ndabona bigendeye ku byari twabanje gusoma mbere bisa nkaho wa mugani biba twavanga ukavuyo kazabaho, njye ndabona katazabaho kuko tuzaba turi bien préparé. Hari umugore hari process anyuramo akanitegura akajya no kwa muganga kugira ngo bamufashe. So natwe rero ntegereza ko tuzabona ibi bihe bazaba bari maso. Niyo mpamvu bitubwira cyangwa se tubwira ngo mube maso, mube sober minded kugira ngo ibihe nimubibone mwitegure. Rero ubwo bivuze ko uyu murongo ukuraho ibyo twibwiraga mbere yuko kavuyo kazabaho, impanuka zikaba n'ibindi, ahubwo igihe kizabaho tukimenye, twitegure, twindire ya saha na cyagiye umwami Imana azazira akurushoga avuze ijwi ry'Imana. Akoze cyane. Hari undi? Yes, Chantal. Nashakaga kunganira Gama. Ntago igihe tuzitegura ari icyo gihe tuzabona ibimenyetso cyangwa se tuzabona ibyo wavugaga, ahubwo ijambo ry'Imana rivuga kwitegura, guhora twiteguye. N'iki gihe tugomba guhora twiteguye. Impamvu bitazadutungura nuko tuzaba twiteguye n'ubundi. Ntabwo ari ibintu tuzagira igihe twitegura, ni ibintu tugomba guhora twiteguye, kuko tutazi umunsi n'igihe natwe. Akoze cyane. Ikindi nakongeraho, ako kavuyo ntabwo kazaba ku bazajya mu ijuru, ku bazajyana na Kristo. Ni akavuyo kazasigara mu isi, ku bazaba basigaye. Ntekereza ko aribo bazasigarana ako kavuyo twari turi kuvuga kare. Okay. Akoze cyane. Ernest? Yakoze Chantal? Ernest nabonaga icyo ashaka kuvuga, sinzi niba bakivuze ubwo. Ibyo ndumva ibyo Chantal avuze ari byo koko, nanjye niko mbyumva. Ernest ashaka kuvuga? Icyo nashaka kuvuga, hari aho Gama avuze ko akavuyo katazabaho, ariko ntekereza icyo wabajije, ntabwo wabajije akavuyo kazaba mbere y'uko Kristo agiye kuza, ni akavuyo kazaba nyuma. Ibyo twabyihorera Ernest, ni akantu ari njombyemo ntabwo ko ari part of the Bible study. Ni ikibazo cy'amatsiko gusa twibazaga. Nanze ko tugitindaho kuko birashoboka cyangwa ntibishoboka. Bivuze nk'ubu ngubu ko indege zose zahagaze, aje ubu nonaha nta accident zanaba wenda ntawamenya. Ariko icyo navugaga ni byo gusa birashoboka cyangwa ndetse ntibishoboka. Tugarutse gato ku byo twigaga ahangaha, aricyo Chantal yaravuze, ngira ngo wenda na kibi cyane cyatugiraho n'ingaruka mbi. Aho usanga nimugana nimo ndeba umuvugabutumwa kuri televiziyo avuga ngo tanga ubuhamya ngo ukuntu abajura ngo baramufashe
ngo baramutega ngo bamukubita icyuma ngo mu ijosi, undi ngo bamukubita icyuma ngo mu itama, aho kanya ngo mpita niyeza, ngo maze kwiyeza ngo banteragura ibyuma ngo ariko ngo sinabyumva, ngo bityo rero sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo. So reka ne kujya kuri story ye y'ukuntu yarangiye, ariko ibyo bintu yapfuye rwose. Nzajya gushyingura ahantu wumve ngo Imana ngo yaramuteguye, ngo yamuhaye igihe cyo kwiyeza, ngo yamuhaye igihe cyo kwitunganya, ngo amaze iminsi ngo yumva ngo agira ate. My friend, ibyo bintu byo guteganya ko hari igihe cyo kwiyeza cyangwa kwitunganya ni ibintu by'abadayimoni, ibintu bya Satani. Kuko kera mu isezerano rya kera birumvikana kubera ko agomba kujya i Yerusalemu ku rusengero, kandi hari urusengero rumwe muri Isirayeli yose ruri mu mujyi umwe wa Yerusalemu. So habaga rero ibihe byo kwezwa, abantu bakazajya kwiyeza, bagatwara n'ibitambo, bakagaruka bakabona amahoro. Uyu munsi dufite ibyanditswe byera biduhamiriza ko igitambo n'ikiguzi cyasabwaga kugira ngo Imana itubabarire cyishyuwe hashize imyaka 2000. Uyu munsi uko gushaka kw'Imana biriya bivuga ngo kwatumye twezwa tubeshejwe no umubiri watambwe ngo bihagije iteka. Ibyo ni ibyiri position. Ariko kandi biri kongera katubwira ngo twegera Imana dufite imitima itaducira urubanza. Ariko kandi niwumva hari n'icyo umutima wawe ukubwira, wumva kikuboshye, wumva kikuzanira kwiciraho urubanza, birabwira ngo confess it, wature icyaha, ngo nitwature ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira. Nta mpamvu yo kwizicara umunsi n'umwe wumva hari ikintu wumva ufitanye ikibazo n'Imana. Nta mafaranga bigusaba, nta kiguzi na gitoya, nta n'akantu na gatoya bigusaba. It's just confess and believe, wizere, nta bindi. Niyo mpamvu rero hari n'abavuga ngo buriya ngo Yesu najya kuza ngo tuzabanza ngo dufate ibihe by'amasengesho. No, tube maso kandi dusenge ubu ngubu, cyane ko yavuze ngo azaza nk'umujura. N'indi migani myinshi yenda tuturiye tujyamo kubera ko twasatse ibintu biri basic by'ingenzi, byanditswe by'ingenzi, ariko kuba rwose bizaza nta muntu uzi umunsi n'isaha byo ni sawa. Ariko urebe nk'ubu Pawulo abyandika, yavuze ngo natwe abazaba bakiriho, kuko nawe yandikaga yumva kuza biri hafi pe, ku buryo nawe yishyize mu bazaba bakiriho. None yarapfuye, yashize imyaka hafi 2000 Pawulo apfuye, Yesu ntaragaruka. Petero ahita bisobanura neza, avuga ngo umunsi umwe ni nk'imyaka 1000 ku Mana, ni imyaka 1000 ni nk'umunsi umwe ku Mana. Igihe badatekereza, igihe tudatekereza, igihe abahise badatekereza, nicyo kizatugana. Niyo mpamvu nk'uko Chantal yarabivuze ndetse na Gama, dukwiriye kuba maso uyu munsi, dukwiriye kwitegura uyu munsi, tukaba tumva tunezerewe kuzabona kuboneka k'Umwami Yesu, kandi niba natinze tukaba dukora ibyo dukwiriye kuba dukora muri iki gihe. Wenda birashoboka ko of course ibimenyetso byo n'ubundi duhora tubibona buri gihe, hari ibyo Yesu yagiye atanga tuzagenda twumva, ariko ndatekereza yuko ibyinshi twanabibonye, intambara twarazibonye, indwara z'ibyorezo turazumva buri munsi. Igihe cyose ibyo Yesu yavuze by'ibimenyetso rwose, ubutumwa bwiza bw'ubwami buzakwira hose, buzigishwa mu mahanga yose, ahantu ubutumwa bwiza butageze. Aho tufitiye impuhwe ni mu bihugu by'Abayisilamu, ariko mu by'ukuri ntago ari uko butahageze, kuko niho bwatangiriye. Itorero rya mbere nyuma ya Yerusalemu ryari Antiokia, ubu ni muri Turukiya y'iki gihe. Za Efeso dusoma ahangaha n'andi matorero yose, ari amatorero 7 yose ari muri Aziya, ari muri Middle East, mu byahishuwe Yohana yandikiye. Igihe cyarageze haza za generation zidashaka gukurikira ibyo basekuruza babigishije, none uyu munsi bisigaye ari ibihugu by'Abayisilamu, ariko nibyo byatangiriyemo ubutumwa bwiza. Ni Burayi naho batuzaniye ubutumwa bwiza, bageze aho baricura, ntibagira ikintu bisigaranira, none basigaranye iterambere na theism. No muri Afrika niho birimo biragira. So kuvuga rero ko hari aho ubutumwa bwiza butaragera, bisa naho ari ntaho. Ugiye kuri individual cases birashoboka, ariko ubijyanye n'ibihugu ndetse hari n'uburyo bwinshi bwagiye bushyirwaho bugaragaza ubutumwa bwiza mu by'ukuri, ku buryo umuntu wese afite opportunity yo kuba yabwumva. So twavuga rero ko rwose igihe cy'Umwami Yesu kiregereje cyane. Ndumva rero twakomeza, niba nta wundi ufite ikibazo kubyo twavugaga aho ngaho. Twasoma Yohana wa mbere ibice 2:28.
harimo dusubiza cya kibazo n'ubundi cy'ibyo dusabwa hano hambere ibice 228 icyo abakristo basabwa twizimo ko bagomba kuba maso. Yego. Nanone bana bato mugume muri we kugira ngo niyerekanwa tuzabone uko dutinyuka tutabebera imbere ye ubwo azaza. Amen. Tugume muri we, tugume muri fellowship, mu busabane nawe, tunezerwe rwose, atazaza akadutungura nk'uko waba wibereye nko gutindura wenda gutindurira inka zawe ukumva perezida aragusuye arakomanze ku muryango, mu by'ukuri wakumva ukozwe n'isoni, akavuga ati perezida azaza kandi azasura urugo rwawe, wahabimenya hakiri kare, akazasanga utuntu twose turi ku murongo, ntuwumve utunguwe mu by'ukuri ngo ubebere, ngo tuzabone ko dutinyuka tutabebera imbere ye. Ndifuza gushaka gusoma mu zindi ndimi cyo kubebera ari cyo. Ntihagire ubona icyongereza mbere cyangwa igifaransa, rwose arabadufashije pe. Kutabebera ni ukuvuga iki? 1 John chapter 2 verse 28. And now, little children, abide in him, that when he appears we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Kutabebera hano bavuze ngo kutagira isoni, kutagira ipfunwe ryo kuvuga ati koko yasaje koko. Byaba ari agahinda gakomeye cyane gusanganira umwami Yesu, si noneho si perezida wa repubulika, naba na perezida, noneho umwami Yesu agazaga ufite ipfunwe n'isoni zo kumva wamusanganira. So rero nicyo Bibiliya irimo itubwira uyu munsi. Tumva nta kindi twarenzaho, ahubwo umurongo wa nyuma turi busome uyu munsi ni bihe byishimo ikamba ry'abavugabutumwa bazaheshwa no kugaruka k'umwami Yesu. Kijyanye na rapture uyu munsi turaba tugisoje, ejo tuzajya ku bijyanye n'imanza z'abizera Yesu Kristo. Ntabwo ari ejo nakobwa ni kuwa gatatu, imanza z'abizera Yesu Kristo ndetse n'igihe cy'imibabaro ikabije, ibihe bizakomeza kubaho nyuma y'uko itorero rizamuwe hano ku isi, nyuma y'uko itorero rijyanwe. Mbere yaho rero nagira ngo dusome Abatesalonike ba mbere ibice 2:11, hagiraho dusomera Abatesalonike ba mbere ibice 2:11, undi wenda yaba dusomera Abafilipi ibice 2:16, undi akadusomera Abakorinto ibice 11:2. Kandi nk'uko mubizi twahuguraga umuntu wese muri mwe, tukabahumuriza no kubihanangiriza nk'uko se w'abana agirira abana be. Nsubiremo, nk'uko mubizi twahuguraga umuntu wese muri mwe, tukabahumuriza no kubihanangiriza nk'uko se w'abana agirira abana be. Dusomere n'Abafilipi ibice 2:16. Gama wadusomeye umurongo wa 19 kugeza kwa 20. Ndumva harabaye ikosa mu kwandika. Abatesalonike n'ibice 19 kugeza kwa 20. Amen. Abafilipi ibice 2:19 kugeza kwa 20. Okay. Ndahareba mwangane. Ibice 2:19 baravuga ngo niringiye umwami Yesu kuzabatumaho. Filipi 2:19. Ndavuga hahandi wari wasomye verse ya 11 kandi ari 19 kugeza kuri 20. Ku Batesalonike ba mbere 2:19 kugera 20. Aravuga ngo ibyiringiro byacu ni iki, cyangwa ibyishimo cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu
ubwo azaza kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Amen. noneho tubone gusoma Abafilipi ibice bibiri Nsubiremo. Ibyiringiro. komeza. Okay, kansubiramo gato. Ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Amen. Amen. noneho Abafilipi ibice bibiri 16. Filipi ibice 2:16 haravuga ngo mwerekane ijambo ry'ubugingo kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba ntaruhijwe n'ubusa n'ubundi. Amen. Mwerekane ijambo ry'ubugingo kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba ntaruhijwe n'ubundi. Amen. Okay, noneho nyuma dusoma ni mu Bakorinto ba kabiri ndetse mu murongo wa 2. kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye. Amen. Nsubiremo. Kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana kuko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye. Amen. Amen. So dusoza hano noneho turavuga nk'abavugabutumwa. Ese nk'abavugabutumwa ni iki mu by'ukuri byishimo byacu cyangwa se nk'ikamba twifuza cyangwa se dushimikiye kuzabona ku kuza k'umwami Yesu? Icya mbere wenda tutafashe umwanya munini ni uko tubona ko abavugabutumwa by'umwihariko of course abakristo bose twakabaye dukora uwo murimo, umuntu wabwirije ubutumwa bwiza ni ngombwa kumugirira ifuhe. Cya kabiri icyo bivuze ubwo ni ngombwa discipleship, ni ngombwa kumukurikirana ukamakinga sure ko ari strong muri Kristo. Kuko warabwirije abantu 10,000, warabwirije abantu miliyoni, ariko mu by'ukuri kukuzaza k'umwami Yesu udashobora guhagarara ngo birate, izaba ari ipfunwe cyangwa se ari isoni. Niyo mpamvu ubona Pawulo yakomezaga guhoza ababwira ngo mbafuhira ifuhe, sinifuza undi muntu waza kubavangira, sinifuza. Nanone akabwira Abatesalonike ati ni mwebwe cyubahiro cyanjye kukuza k'umwami Yesu, ni mwebwe kamba ryanjye, ni mwebwe nzirata ubwo nzaza nkagaragara ko ntirukiye ubusa. Ariko akenshi usanga twebwe muri attitude zacu ni uguhagarara ku gatutu ukabwiriza wizeye yego wagiye, ntiwakubaza ngo babana ari bya wabwirije bakizera bari he? Harya baracyakomeje kwizera kwabo? Harya ubundi usibye kuba baraje imbere koko bari bakijijwe? We can't know most of the time. So dusoza rero sinzi icyo buri wese yavuga ashaka kongeraho aha ngaha cyangwa se icyo yize yumva wenda dushobora kuba kidufitiye umumaro. Abansaba ko buri wese yafata umwanya akatubwira. Ariko mbere yaho Chantal yarabajije ikibazo muri commentaire kivuga ngo tutarasoza gato ntitwavuga kuri Matayo 24 kuko hari ubwo tudasobanukirwa neza icyo Kristo yavugaga. Chantal wafata ijambo akadusobanurira neza icyo kibazo cyo muri Matayo 24 tukumva ko tukiganiraho. Yes, Chantal. Icyo navugaga hari ibyo Kristo yavuze twasomye, ariko duhera
ngira ngo twahereye kuri 32 na gatandatu, ariko hari ibibanza byo muri icyo gice n'ubundi Yesu yagiye avuga intambara, avuga ibintu bizaba, ariko aza kugera ahantu aravuga ngo ibyo ariko bizaba sinahasomye, ariko nzi ko hari ibintu byinshi avugamo abantu bafata nk'ibimenyetso bakavuga ko ibyo ngibyo ari byo byazabereka ko Kristo agiye kuza, ariko kuri we avuga ko ibyo bizaba mbere yo kuza kwe. Wenda ejo twazabiheraho cyangwa. Urakoze Chantal. Matayo ibice 24 havugamo ibintu byinshi, ariko ibivugamo byose ntabwo ari rapture, ntabwo ari kuzamurwa kw'itorero. Hariho avuga kugaruka kwa kabiri k'umwami Yesu, the second coming of the Lord. Kuza kwa kabiri k'umwami Yesu bitandukanye no kuzamurwa kw'itorero, kuko tubivuze mu mvugo yoroheje nubwo itariyo neza, Yesu azaza inshuro ebyiri. Bwa mbere, ubwo azaza bwa mbere azaba aje gutwara itorero. Icyo gihe umuntu wenyine uzumva impanda ni abizera Yesu Kristo bapfuye cyangwa bakiriho, ni nabo bazumva ijwi rye, kuko impanda izavuga mu bicu. Abo bonyine nibo bazayumva, abo bazaba bahari biteguye kuza nyine k'umwami Yesu, abo bizera bazamurwe. Ariko abandi bose ntabwo bazigera bamubona, ntibazigera banamwumva. Niho mubona mu Baheburayo ibice 12 umurongo wa 14 bavuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Ariko twagera muri mu Byahishuwe igice cya mbere, umurongo wa 7 hakavuga ngo dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuborogera. Nanone amen. Ibi bintu bivuga mu Byahishuwe no bitandukanye n'ibyavuzwe mu Baheburayo. Hari ubwo azaza abo bandi ntibamubone, hanyuma hari n'undi azaza isi yose ikamuhanga amaso ikamuborogera. Nk'ubwo rero ngarutse ku kibazo wari ubajije muri Matayo 24, ntabwo atangirira kukuza kw'itorero, atangira kukuza kwa kabiri kwe aje kwima ubwami, azanye n'ibicu. Ibicu hariya nabera yavugaga, nk'uko tubona mu Baheburayo barakoresha iryo vugo bukuvuga bera, kuko dukozwe n'igicu cy'abahamya benshi. Icyo gicu nicyo gikomeza hariya avuga ngo arazana n'ibyo bicu, ariko ni the clouds of witnesses cy'abahamya benshi. Wenda tuzabireba mu zindi ntuzo zikurikiraho ahangaha. Nitugera kukuza k'umwami Yesu tuzasoma noneho imirongo ibanza, kuko nk'aho ngaho yavuze ngo Yesu asohoka mu rusengero akigenda, abigishwa baramusanga bashaka kumwereka, mpereye ku murongo wa 24 ngo nimurebe ibi byose, ndababwira ko hatazagira ibuye rigeretse kuri rindi ritajugunywe hasi, ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Umurongo wa 4 kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni jye Kristo, bazayobya benshi. Muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara, mwirinde mudahagarika imitima, kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi byinshi hamwe nawe, ariko ibyo byose bizaba ari intangiriro yo kuramuka. Ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe, ndetse bazabica mutangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Nibwo benshi bazasubira inyuma, bazagambanirana bangane, n'abahanuzi benshi b'inyuma bazaduka bahebye benshi, maze kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko wihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. Kandi ubwo butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko izi. Ariko ubwo muzabona ikizira kirimburwa cya Hano na Daniel, ni byinshi. Ariko ibimenyetso byose ko tugenda tubisoma mu bice 24, hari ibyo tubona bijyanye no kuza kw'itorero no gutwarwa kw'itorero, n'ibyo kuza kwe kwa kabiri kwima ingoma yiwe. Niyo mpamvu kubera ko tutaragera kuri icyo gice cyo kuza kwima ingoma ye n'igihe cy'imibabaro ikomeye, icyo gihe kubera ko tutarakigeraho, niyo mpamvu twirinze gusoma indi mirongo yose, kugira ngo tubone uko hazaza nyine hazabaho ikibazo.
ibyo izuba rijijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako n'inyenyeri zizava mu ijuru n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyezwa ngo ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi ngo azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijuru ukagera ku yindi aho niho tutirinze kuva kuri 31 kubanza twebwe twahereye kuri 36 kubera ko ibi bya mbere urumva ko amahanga yose azamuborogera niho kuza kwa kabiri ni naho muri iki gice na 25 akomeza avuga ibyo kuvangura intama n'ihene n'ibindi ariko ibyo ngibyo bizaba nyuma y'uko ibigi biturimo twiga byarangiye kuko hano ukuntu ibi bice bikurikiranye twahereye ku rupfu noneho dukurikiraho kuzamurwa kw'itorero nyuma yo kuzamurwa kw'itorero nibwo tuzareba noneho ibijyanye n'urubanza rw'abizera Yesu Kristo n'ingororano nyuma yaho no tuzareba igihe cy'imibabaro ikabije iyo bita Great Tribulation nyuma yaho noneho tukareba ubukwe bw'umwana w'intama nyuma yaho tukareba kugaruka k'umwami Yesu nyuma yo kugaruka k'umwami Yesu no tuzareba noneho n'urubanza rwo ku munsi w'imperuka nyirizina ariko rero ubwo byose ntabwo twabigiyemo kubera ko kuva kuri Matayo 24 gukomeza hose ni eschatology ni iminsi ya nyuma y'imperuka yigisha ariko igenda divided iyo bihuje n'ibindi byanditswe byinshi so sinzi rero niba ikibazo gisubije ariko numva kizasubizwa neza nitugera kuri ibyo ngibyo hari undi muntu ushaka kugira icyo avuga cyangwa yunganira ntabwo turi abantu benshi nasabaga rero ko sinzi icyo twavuga kuri uyu murongo wa nyuma twavuze bijyanye n'ibyishimo by'abavugabutumwa ndetse bitugaragariza impamvu dukeneye kudisayiporinga cyangwa se gukomeza kwigisha no guhugura no kugira ngo ba bantu twabwirije koko babe disciples tubahindura abigishwa nabo bashobora kujya kubwiriza abandi iyo need rero iragaragara hano muri ibi byanditswe ari nacyo kidushishikaje cyane tuvuga ngo nyamuneka umwami Yesu azasange twarabwirije ba bandi ntazaze ngo akubaze ngo ariko bari abavandimwe bawe kuki utababwirije ubutumwa bwiza ababyeyi bawe kuki utababwirije ubutumwa bwiza abaturanyi bawe ko nabashyize mu nzira zawe n'abo mukorana what were you waiting ko dutegereje iki ugasanga rero mu by'ukuri ukojejwe isoni cyane ko hari n'imanza noneho zizabera mu ijuru tuzareba ku munsi w'ejo numva ejo aricyo tuzajyaho kijyanye n'imanza z'abizera so niba hari umuntu ufite ikibazo igitekerezo cyangwa kutukungura ikintu yaba yungutse uyu munsi cyangwa ikindi kintu yatubwira then yaba ari ntawe tugasenga dusoza Imana irahise okay so rero Imana ibaho umugisha nagira ngo nsabe Ernest adushimira Imana kubw'uyu munsi dusengere kugira ngo nibyo twize mwuka wera adufashe kubisobanukirwa kandi adufashe no kugira ngo tubashe no kubishyira mu bikorwa aho bidusaba aho twize twumvishije inshingano n'ibyo tugomba kuba dukora mu gutegereza kuza k'umwami Yesu tubashe kubikora namara gusenga ndasaba no kugira ngo ndadusengeye kugira ngo tugire n'uwo muhete n'uwo muhate wo kubwiriza ubutumwa bwiza ku batarizera narangiza ubwo muraza gushyiraho microphone mabe video dusuhuzanye aho tutaziranye tumenyane hanyuma dusoze Ernest sinzi niba twumva washobora kuba yagiye ntabwo ndimo mubona Ernest okay Tofiri wadushimira Imana niba uhari ndahari nasenga yego okay
Friends, silent, hands together, eyes closed. Uwiteka Mana ijya neza turagushimye, tugushimiye kubw'umwaka mwiza waduhaye, tugushimiye kubw'ibyo. Turagushimye data ko wakoze ibitangaza, ukatwemera kubasha kwinjira muri uyu munsi turi amahoro. Ni igitangaza gikomeye kuri twe, tukiri bazima, habwa icyubahiro. Data turagushimiye kubw'inyigisho twize, tugushimiye kubw'ubumenyi twungutse. Data niba ubumenyi gusa, ahubwo bikomeze turindire umutima, tugende mu gushaka kwawe, duhamye gushaka kwawe, dukore gushaka kwawe. Urakoze Kristo ko duhaye igisobanuro cy'ubuzima, ukadufasha no kumenya ko dukwiye gutegeka